hari ibintu bishobora gutuma tugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe dukoresheje impinduka za buri munsi. Ibyo bintu rero muribaza ngo ni ibihe? Icya mbere mu kugira ubuzima bwiza ushobora gukoresha impinduka ya buri munsi ikaba yatuma ugira ubuzima bwiza. Icya mbere rero ushobora gukora imyitozo ngororamubiri, icyo ni ikintu cya mbere ushobora gukora. Icya kabiri gusabana n'abandi, icyo nacyo ni ikintu gishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Icya gatatu ni ugusinzira bihagije, icyo ni icya gatatu. Icya kane ni ukurya indyo yuzuye, kurya indyo yuzuye nabyo bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwa buri munsi. Icya gatanu ni ukuruhuka. Icya gatandatu ni gutekereza neza bituma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Icya karindwi ni ukuzirikana. Ibyo ni ibintu bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Nabisubiramo: gukora imyitozo ngororamubiri, amasiporo n'ibihe, gusabana n'abandi, kugira ubusabane n'abandi bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Kurya indyo yuzuye bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza cyane bwo mu mutwe. Gusinzira bihagije ukaruhuka bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Kuruhuka, ukicara ukaruhuka ari ugusinzira bihagije. Hari no kuruhuka ushaka kwicara ukaruhuka, ugafata umwanya wo kuruhuka mu gihe unaniwe. Gutekereza, kwicara ugatekereza mu gihe uri kuruhuka bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Ndetse no kuzirikana ibyo ugomba gukora, ibitekerezo, ukazirikana intego yawe n'ibindi. Ibyo byose bishobora gutuma ugira ubuzima bwiza bwo imyitozo ngororamubiri igabanya umunaniro, ituma wumva umeze neza iyo umaze gukora siporo, hanyuma ukumva ukanasinzira neza. Bisubiramo: imyitozo ngororamubiri ituma wumva umeze neza, ituma wumva usinzira neza, ikanatuma wumva umerewe neza. Iyo myitozo ngororamubiri ushobora gukora, ushobora kugenda bisanzwe, nayo ni imyitozo ngororamubiri. Ushobora kwiruka ni imyitozo ngororamubiri. Ushobora koga mu mazi, pisine, cyangwa se mu biyaga, cyangwa se mu kivu, ni imyitozo ngororamubiri. Ushobora no kubyina nabyo ni imyitozo ngororamubiri. Nabyo ni ibintu bishobora kugufasha kuba wagira ubuzima bwiza bwa buri munsi, kandi mu bintu ushobora gukora buri munsi. Kubyina, mvuze ku bijyanye imyitozo ngororamubiri, harimo kubyina, harimo kwiruka, harimo kugenda, harimo kugendesha igare se, gukora siporo n'igare, harimo kubyina, harimo kugenda bisanzwe, harimo n'ibindi muzi neza bikora amasiporo. Siporo ni nyinshi, harimo kunanura umubiri. Ibyo byose bishobora kugufasha kugira ubuzima bwiza bwo gusabana n'abandi. Rero gusabana n'abandi, hano nshaka kuvuga, ndashaka kuvuga yuko gusabana n'abandi birinda agahinda gakabije, bikuraho agahinda gakabije. Iyo ugiye usabana n'abandi bikurinda kuba wabaho ufite agahinda gakabije, ariyo depresiyo. Ni ukuvuga ngo jya mu matsinda ahantu hateraniye n'abandi, jya mu bintu by'ibikorwa volonteri, cyangwa se ibikorwa bitagamije inyungu. Gerageza kujya mu bintu, cyangwa se ujye ahantu harimo n'abandi niyo byaba bifite inyungu, ariko ugerageze gusabana n'abandi mu buzima bwa buri munsi. Bizagufasha kumva wamera neza buri munsi mu mubiri. Imyitozo ngororamubiri cyangwa se gusabana n'abandi ni ikintu gishobora kugufasha kugira ngo gusabana n'abandi birinda ikintu cyitwa depresiyo. Depresiyo ntabwo ari nziza. Ni ukuvuga ngo depresiyo ishobora gutera stroke. Ni ukuvuga ngo gusabana n'abandi, kuba waganiriza inshuti, kuba waganiriza umuryango, kuba wajya mu bandi bantu mu matsinda bishobora gutuma wumva ni ukuri gusabana n'abandi. Ni ukuvuga ngo jya mu matsinda, jya ahantu mu bikorwa bishobora kugufasha, mu bikorwa bidafite inyungu cyangwa se bifite inyungu, ariko ugerageze gusabana n'abandi. Bizagufasha gutuma wamera neza mu biri bya buri munsi. Gerageza rero kujya mu bikorwa rusange, mu bikorwa volunteer, cyangwa se ugerageze gusabana n'abandi. Ngira ngo gusabana n'abandi murabyumva. Gusinzira neza rero bishobora gufasha iki umuntu mu mubiri? Gusinzira neza bifasha umuntu mu mubiri kumva amerewe neza, akaruhuka neza, hanyuma agashobora no gushyira ibintu ku murongo. Ni ukuvuga ngo gerageza gusinzira neza. Gusinzira neza, ubundi ugombye gusinzira amasaha hagati ya 6 n'8 ku munsi. Hanyuma wirinde gucokoza telefone. Niba ugiye kuryama, ni ukuryama wirinde gukoresha ibintu by'amatelefoni cyangwa se bya computer cyangwa se bya mashini mu gihe ugiye kuryama. Bizatuma ugira ubuzima bwiza mu mutwe, ubwonko bwawe buruhuke. Ibyo nabyo bizagufasha gusinzira neza. Ni ukuvuga ngo bituma utekereza neza, hanyuma ukabasha no gushyira ibintu ku murongo nyuma yo gusinzira neza.
kurya indyo yuzuye. Kurya indyo yuzuye nabyo biri mu bintu bishobora gutuma umera neza, cyangwa se ibintu bishobora kurinda umubiri wawe, cyangwa se bikarinda ubuzima bwawe, kandi ibintu bya buri munsi. Kurya indyo yuzuye rero ni ukuvuga ngo ni ibintu bishobora kugufasha kuba wakubaka umubiri wawe. Ni ukuvuga ngo kurya indyo yuzuye, gerageza kurya indyo yuzuye. Indyo yuzuye ngira ngo tugiye kuvuga indyo yuzuye ni ibintu byose, gerageza kurya ibintu byose, byose kuko bifite intungamubiri, hanyuma wirinde ibintu bifite amasukari, kandi nanone wirinde ibintu byuzuye, wirinde ibintu bifite amasukari, kandi wirinde nanone kurya ibintu bijagaraye. Gerageza kurya ibintu ku murongo, urya ibintu byose, ariko nanone wirinde ibintu birimo isukari nyinshi, cyangwa se ibintu bikugwa nabi nabyo ubyirinde. Niba uzwi ikintu kikugwa nabi, kirinde. Wirinde isukari nyinshi, ariko nanone ibintu birimo amasukari nyinshi, ariko nanone urye indyo yuzuye, urye ibintu byose. Iyo tuvuze kuruhuka bihagije, ni ukuvuga ngo bituma ubwonko butuza, gushobora gutekereza neza. Gerageza rero kuruhuka bihagije, ugerageze kwicara ahantu hari ibiti. Ahantu hari ibiti haragufasha, ni ukuvuga ngo ugerageze gutuzamo, hanyuma numara gutuzamo bizagufasha. Hanyuma wicare ahantu hari ibiti byinshi, hari akayaga, cyangwa se ugerageze kumva umuziki, nabyo bizajya bigufasha kuruhuka bihagije. Atari ukuryama, kuruhuka bihagije hano ndi kuvuga kuruhuka, uba wakicara wumva urushye. Gerageza kwicara ahantu hari ibiti, hari akayaga, hanyuma wicare utuze utekereze, cyangwa se wicare ahantu hari akaziki gatuze, bizajya gufasha kuruhuka bihagije. Gutekereza nabyo biri mu bintu bishobora gutuma wumva umeze neza. Ni ukuvuga ngo ibitekerezo byiza, ibintu bishobora gutuma ubuzima bwawe bugenda neza, bishobora gutanga amahoro. Hanyuma gerageza utekereze neza, hanyuma wowe wafata n'ikaramu, ube wakandika ibitekerezo byawe, ariko nanone wandike ibitekerezo byiza, ari byo wibandaho mu kwandika. Nibyo bizagufasha mu kugira ngo ubashe gutekereza. Ni ukuvuga ngo tekereza, ariko unatekereze unandika. Wandike ibitekerezo byawe, bizagufasha kugera mu ntego zawe, bizagufasha gushyira mu bikorwa intego zawe. Igihe cyose uzaba ufite ibitekerezo byiza, wabashije no kuzabyandika, uzajya ubyibukiraho mu gihe wabashije kubyandika no gutekereza neza utuje. Icyo bita meditasiyo. Meditasiyo ni ukuzirikana. Ni ukuvuga ngo gerageza kuzirikana. Meditasiyo ituma ugira ibitekerezo, utuza, ukumva umeze neza, kandi ukumva ugatekereza, ugashyira ibintu ku murongo, ukabasha gupuraninga ubuzima bwawe. Ni ukuvuga ngo meditasiyo nayo iba ikenewe kuzirikana ibyo ufite mu mutwe, kuzirikana ibyo utekereza, kuzirikana ibyo ushaka. Bizagufasha wagera ku ntego. Ni ukuvuga ngo nababwira ngo kugira intego nicyo kintu cya nyuma. Narangiza mbabwira ngo kugira intego mu buzima bwawe bituma ubasha gutekereza neza, bituma ubasha kugira, iyo ufite intego y'ibintu ushaka gukoraho, bituma ukayishyira mu nyandiko, cyangwa se mu mutwe wawe, bituma ubasha gupuraninga ubuzima bwawe. Bituma ugenda ubasha kubishyira mu ngiro. Nyuma yo kubitekerezaho, bigatuma ugenda utera intambwe gake gake, kugeza igihe uzagerera ku ntego yawe. Ndagira ngo mbasabe mwese mujye mugira intego, mujye mukora ikintu mufite ikintu mushaka kugeraho. Sawa rero, murakoze.